Cya Mutoni buri kibona gute, man? Mwana, kakubwira mwana, kukigendera ko byangoye mwana. Ah, kiriya cyana kirakubiye, man. Wese umva nyine murabura. Sasa wowe, kiriya cyana ndagishaka. Ariko nawe rero, nawe uraza uri kumva. Ni iki se? Ni iki? Ukuntu amagongeye. Toza sha, toza. Ujya ubona iriya midugudu, man? Ariko nawe Uzibona iriya midugudu, urayibona, man? Ugenda uvuga ngo eh. Ariko mwana, gutera imbere. Ah, kiriya cyana kiranakubiye, urumva? Wowe rero ikintu ugomba kunkorera, urabona nkanjye bancomotse gutya kwaje, mukangiye kwisubirira mu kazi. Ariko rero nawe Kandi wowe ubasha kumubona amasaha menshi, kuko simuturanye se? Turaturanye, ariko niyo mpamvu nanjye nakubwiye ngo Cyangwa ugende. cyangwa kirikakaza, mwana, kirikakaza se. Wese se mwana? Aha. Wabizi. Okay. Ariko nkawe nk'umutarame, ariko atanakuze wowe, ehe, wagenda nyine nawe wifunze ukuntu. Ku cyumweru, ku cyumweru, ku cyumweru, cyumweru. Ntabwo ndamenya neza ahantu ataha. Ubona avuye mu kazi, ariko wowe uza aho ataha ku cyumweru, uzanyereka iwawe. Nzahakwereka, ariko mama aramufurira byataye. Ntashaka mufuhire aho modoka yawe ngo se mutere sore wa kintu. Hari ukugera mu rugo, ahubwo noneho meri we akamupfuka. Kuko buri ikibazo kinyana ni iya mweru kirayamba mbona hari ukugera mu rugo nka meri we yandebaga avuga ati: "Ye babo," bati "Nasenge ntabigenza ntabitaramuke." Reka nkubwire nawe, sibyo? Abakobwa b'iminsi ibyo bashaka, bafite ifaranga, ese nzaba ndimbwa mwana? Oya, mundekere. Niba ari amafaranga ashaka, mwihorere. Amafaranga se ni ikibazo? Mwihorere. Ahubwo we ku cyumweru, ku cyumweru ni gahunda. Ku cyumweru? Eh, ni gahunda. Ku cyumweru uzaza nkubwire agatoki. Okay. Ariko niba wiyizeye neza. Oya, byihorere, byihorere. Nawe byaranze. Byihorere, byihorere. We ku cyumweru bindekere, ni deal. Ibyo byaranze. Ku cyumweru ni deal.